no guha umuntu ihumure nabyo byange. Igihugu cyacu agikunda gusa nta kindi. No guha umuntu ihumure nabyo bimwime. Cyakora reka mbabwira ikintu kimwe ntazabura kubabwira n'undi munsi n'ikindi gihe cyose nzababwira ko icyo umuntu atanze ari cyagarurirwa, kandi ko hari igihe kizagera namwe ihumure mukaribura. Yes, igihe kizagera, umva, cyagera hano ku isi, cyagerera mu bundi buzima. Igihe kizagera namwe ihumure muri buri. Nta soni urahagarara ku mbuga nkoranyambaga ukavuga ngo umuntu wiyahuye ngo ari umurengwe. Ku makato se bivuze iki? Ikinyarwanda bavuga ngo indi ijya gucura indi icanira yihinduza, kandi tumaze kubibona. Indi ijya gucura indi icanira yihinduza. Ninjye ukwiye ibi, ninjye ukwiye ibi, uyu niwe ukwiye ibi, uriya ntabikwiye. Ibyo bintu mubihagarike. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Bonjour les amis, abari mu Rwanda, abari muri Afrika, mu bihugu duturanye, abari mu bihugu bya Afrika ariko biri hirya cyane y'u Rwanda, abari mu yindi migabane, Amerika, Burayi, Aziya, Canada, Australie. Nta wundi nshigaje buriya, nizere ko nta wundi nshigaje, ahubwo abari mu birwa nabo tutakiri kumwe muri buno buzima. Mwese turabashuhuje, mwese rero tuboherejeho amahoro n'urukundo, ubutumwa bw'amahoro n'urukundo bibagereho. Ni Mugwiza Jerry, tumaze kumenyerana kuri Icon TV, aho tuba tuganira ku ngingo zitandukanye, cyane cyane zibanda ku cyatuma umuryango umererwa neza, ku cyatuma gahunda z'umuryango mu muryango nyine bimera neza. Abo tubana kuri Facebook bo mu mazimisi mubibona, swati na postinze umwana uri gukora imirimo runaka, ubundi nga posting umukobwa umaze kugira imyaka 30 ataravi iwabo asaba uruhushya rwo gusohoka n'ibindi byinshi. Mbese akenshi na kenshi biganisha ku kuvuga ngo ni iki twakora ngo umuryango w'ahazaza uzaba ari umuryango mwiza kandi wakubaka koko ibyo igihugu, wabasha kurinda ibyo twagezeho, wabasha mbese gufasha. Niho hamwe na hamwe rero njya pfubirana n'abantu nyine ugasanga ntibanyumvise neza, ariko nge ntekereza ko gukunda igihugu bya nyabyo, wenda bakamfata nk'umuntu udakunda igihugu. Kuri nge ntekereza ko gukunda igihugu bya nyabyo ahubwo ni ukukifuriza ikintu cyose cyatuma ibintu bigenda neza. Niyo byaba ari ukugaragaza ibitagenda neza kugira ngo bikosorwe, ahubwo ngira ngo gukomera amashyi ikintu, mvuga gukomera amashyi wenda ntihari bugira abanyumva nabi, gushimira gufata ibintu byose ukavuga ko ari byiza cyane, kandi wenda hashobora kuba harimo n'ibitari byiza cyane, ikane kubyita bibi. Ntabwo ntekereza ko ariyo nzira nziza twafata. Ni nacyo gituma wenda habaho icyo bita freedom of speech, cyangwa se liberté d'expression, liberté d'opinion, kugira ngo buri muntu abashe kuvuga ibintu n'ukuntu abyumva. Ntekereza kandi ko kuba hari umuntu ushaka kuba bimeze nkaho ahemberwa gukumira, kuko byaravuzwe kenshi, ntabwo ari njye ubivuze, ahemberwa gukumira ngo abavuga nabi ibintu ko bitagenda. Ntekereza ko imyambi ye ntabwo yakagombye kuyirasa kuri njyewe, kuko nta butegetsi ngamije. Icyo ngicyo cy'abantu bazanagisobanukirwe. Ndi activist uri aho ngaho wabyisanzemo, ariko ntabwo ngamije ubutegetsi. Ntabwo nshaka intebe muri presidency, ntabwo nshaka intebe muri Sena, ntabwo nshaka intebe muri Parliament, ntabwo nshaka umwanya wa ministre. Ndavuga juste kuko kuvuga kwanjye biranduhura. Rega mujye mureka tunaruhuke. Aho kugira ngo niruhure njya kwimanika kwa makuza, mujye mureka twivugire. Kuko numvise ngo mataje barayagabanye, bamwe bajya kwa makuza ngo abandi bajye ngo kunkunda amahoro. Ibyo bintu ubusanga sinzi niba navuga yuko ari abantu
nukunezerwa se oya ariko ntekereza ko harimo no kutabimenya nimvuga no kutabimenya se ndavuga ko n'umusenateri nawe atabizi ndavuga ko n'umunyamakuru ukorera ikigo gikomeye nawe atabizi ndavuga ko n'umuntu ufite umwanya ahantu kabisa uyoboye ikigo runaka nawe atabizi byashoboka ko yaba yarigiriye mu ishuri akiyigira imibare akiga ubugenge akiga ubutabire akiga ubwo ni physique chimique physique chimie akiyigira nyine computer akiyigira akaba docteur mu bindi bintu akaba se wenda professor mu bindi bintu ariko ubuzima bwo mu mutwe wenda akaba atabufiteho ikintu kinini cyane abuziho ku buryo wenda yakumva umuntu yiyahuye akavuga ati mushaka ukuntu mukumira ku ma etage ntibakajye bahihagurira ntimugire ngo no kushaka kuvuga inkuru yaretswe cyangwa se gutera izasabwe kubundi umuntu uvuga inkuru itinze niko bamwita ariko nyine nuko nayo ngomba kubivuga kuko niko kanya mbonye marabizi mandi mu bintu byinshi ati rwose ati bashaka ukuntu bazajya bashaka uburozi cyangwa bazajya kuki zaho gatongeyemo no kubona Nyabarongo kuko na Nyabarongo nayo ntabwo wayikumiraho abantu bon ntagaruka kugumisha inkuru mu kanwa kuko yanasabye imbabazi kandi yarakoze cyane twanabimushimira ntabwo ari abantu benshi bemera kwigarukaho ngo bavuge bati oya kubera iri jambo niba abantu ritabashimishije ndisabiye imbabazi ntabwo ari abantu benshi mu kanya ndabacira umugani waciwe n'umugabo witwa Satguru ntabwo ari abantu benshi bajya babasha gusaba imbabazi ngo yemere akore niba nakita ngo iki akore retour aho gusanga avuga ati uko byagenda kose ndi bwigumeho nindamuka ngaragaje yuko ijambo nari navuze ritari ryo ndaba ngaragaye nabi ndaba nsebye se cyangwa ndaba ngaragaye nk'utari umunyabwenge oya bose yari ya senateri warakoze sinabura kubigushimira ariko nkaba navuga ngo iririya ni ishusho biba bitweretse y'ukuntu abantu batekereza ikijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe n'imibereho n'imitekerereze n'ibingibi nyine bijyanye na psychologie clinique ahandi ubundi mu cyo bita morale muri leçon ya morale bakabyiga ntabwo warangiza secondaire ngo ujye muri université utarahuye nabyo nibura general paper icyo bita general paper nibura mukabinyuramo kugira ngo umuntu amenye ukuntu yafashwa kugira ngo umenye ukuntu wafasha na mugenzi wawe naho twebwe hano n'icyitwaga ishuri ryabyigishaga ngira ngo ni ishami ryabyo muri kaminuza y'u Rwanda igihe runaka ryarafunzwe c'est dommage ni bya bindi nyine iriya minisiteri y'uburezi yagiye inanyuramo abantu benshi ku buryo ntabwo wapfa kumenya ngo ninde wafashe icyo cyemezo ariko buriya bahanyuze abarimo guhura n'ingaruka zabyo ababizi kuturusha mwanadufasha mukatubwira muti umuntu wafashe decision yo gukura psychologie clinique ku masomo cyangwa se nanone agategekanya ko abantu bize psychologie clinique utanamufasha ngo nibura umushakire n'uwo mwanya w'ubujyanama bw'ubuzima ku rwego rw'umurenge azajya ajya inama cyangwa se none se niba tugira sedo ngo nushinzwe development n'ibindi tukagira ushinzwe uburezi ku murenge kuba twagira umuntu washingwa ihungabana cyaba ari ikibazo ihungabana ubuzima bwo mu mutwe ibyishimo muri rubanda uwo muntu akaba hari ku buryo ashobora kuvuga ati ntasimbura inkiko ntaze gukemura amakimbirane dore ko ari na menshi ariko nibura ukaba ushobora kumusanga ukamubwira uti ndiyumva gutya na gutya merewe nabi wamfasha iki ndibuka rimwe njya gufata decision yo kwiga bino bintu ngo njye kubyiga kuko byabaye ngombwa ko mfata umwanya mbyiga muri university ariko nayo iri online sometimes pronunciation y'abahindi kananira tubakampa document nkazifata nkazisoma muzi ibintu byose umuntu aba afite
none igihe cya live twatangira kuvugana barimo kutwigisha ngashaka iyo pronunciation nayumvishije nkahabura neza neza. Pa ni ba, ta ni da, nuko nyine bigenda binanira, ariko kugeza uyu munsi numva hari ukuntu bitangiye kugenda bigenda byoroha. Imbere rero ndabyibuka icyo gihe hari muri za 2009 cyangwa 8 nagiye ahantu ku kigo sindi bukivuge ni ikigo muri izi bita ngo ni ONG local zifasha abantu bahungabanye. Nanjye nari ngeze ahantu kwihangana byaranze, ntagisinzira, nkaryama nkarara nicaye kandi mu by'ukuri ku manywa ntigeze ndyama. Ndabyibuka nagiyeyo mpaka ngezeyo mpasanga umudamu wo kabyara barananyakira, bivugwa ko yari umuyobozi wabo. Umudamu yaranyakiriye, ndicara ndamubwira, bambarantega amatwi. Arangije ikintu yarambwiye rwose, Imana madamu rwose sinakubeshyera, cyakora nanone sinakurenganyije kuko mwamukora ibijyanye n'umurongo mwahawe nabo baterankunga banyu, baba barimo leta, baba barimo abaturuka wenda mpuzamahanga, bakavuga bati muzajye mufasha abangabo nyine abandi mubihorere. Icyo gihe naricaye ndamubwira ibyanjye hafi nk'amasaha 2 rwose aremeranega amatwi. Ndangije arambwira ati mva rero ubu rwose ikintu nagukoreye nanze kugenda gutyo kuko nabonaga uburyo ubabaye. Urumva we ni n'umuntu wize ibintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Ati nabonye ko wabaye, mbona ko ndamutse nkubwiye ko service ntayiguha wanagenda ukimanika mu mugozi cyangwa ukanywa yapanye utega amatwi, ariko unyihanganire wowe ntabwo uri mu bo nemerewe gufasha. Ndamusobanuza neza, nawe ambera imfura, arambwira neza ukuntu bimeze, abagomba gufasha criteria abari bo ese banyarwanda. Ubu koko iyi myaka 27 ishize mwararebye musanga igice runaka cy'abanyarwanda aricyo gikeneye ubufasha mu bijyanye n'ihungabana. Mu bufasha mu bijyanye no kwiga nitubureke pe, ubufasha mu bijyanye no kwiga nitubureke, ubufasha mu bijyanye no kubakirwa tubwihorere, ubufasha mu bijyanye no n'inkunga y'ingoboka tubyihorere, no guha umuntu ihumure nabyo byange. Igihugu cyacu agikunda gusa nta kindi, no guha umuntu ihumure nabyo bimwime. Cyakora reka mbabwira ikintu kimwe ntazabura kubabwira n'undi munsi n'ikindi gihe cyose nzababwira ko icyo umuntu atanze ari cyagarurirwa, kandi ko hari igihe kizagera namwe ihumure mukaribura. Yes, igihe kizagera, umva cyagera hano ku isi, cyagerera mu bundi buzima, igihe kizagera namwe ihumure muri buri. Nta soni urahagarara ku mbuga nkoranyambaga ukavuga ngo umuntu wiyahuye ngo aba ari umurengwe, ngo umuntu wiyahuye ngo aba ari ubugoryi, ngo icyabimutera cyose. Arewe wahamagaye se n'utora amashashi nawe ukamubwira uti uratora amashashi kubera kuri ikigoryi. Ntituri abanyamakuru, ngubu nitwa umuvuzi gakondo. Iyo nirukanwa kuri radiyo nkodesha ubukode, ntagira ikindi kintu ntekereza, ntazi kwirwanaho ngo niyaranje nkubite hano. Bangaye barimo kumera nk'abatora amashashi. Uze uwitwa Emmanuel Bizimana Nero buriya ariyanze, ntabwo yigeze kuba umugabo, se ntabwo yigeze kuvuga muri kino gihugu tukamwemera, ariko uyu munsi ntabwo iyo uhuye nawe ubona yararondogoye. Warangiza kubera ko wumva uyu munsi kuva corona yatangira n'ubundi umushahara wawe uratambuka nta kibazo, umushahara wawe urasohoka kubera ko ukorera ikigo gikomeye cyane cyane ibi bigo by'igihugu bikoresha umusoro w'abaturage. Umushahara wawe urasohoka buri kwezi nta kibazo, imodoka igucyura irahari, bakwishyurira inzu y'ubukode, bakwishyurira ya telefone, bakwishyurira buri kintu, baguha nayo kwakira abashyitsi. Warangiza ukavuga uti icyagutera kwiyahura cyose ni ubugoryi, kubera ko yajyaga arya ibijumba avuye kuca inshuro. Uriya mugabo yerutse kwiyahurira kwa Mutangana, arabatanze bamye bavuga kwa ntago ari kwa Mutangana, Inkundamahoro.
sinzi impamvu Kamutanga nanje nuko zose ari za Nyabugogo. Yaravuze ngo hari uwavuze ngo yari yamuhamagaye ngo aramubwira ngo njyanira ibintu ku giti cy'inyoni. Wenda yararembejwe n'amadeni, wenda arimo kureba ukuntu arimo gucyura imari akayijyana yayigeza mu rugo, yabyutse ajya kuyishaka agahera mu gitondo ayishaka, imari yamugeraho saa 8 n'ubundi saa 8 akayikoreza umuntu akayigeza aho agomba gukorera, yajya kuyigeza mu ntara akabona imubereyeho iramudidibanye niko babyita, ikamubana ingaru kubera ko n'amasaha yo kuyicuruza ararangiye. Ubwo nahejo sibyo? Ubu tuvugana ni bangaye bari kubyarira amata, ni bangaye bari kujugunya amafi, ni bangaye bari kujugunya inyama, ni bangaye bahombye inyanya zikababoreraho bakajugunya, ibitoki bigashya, imineke ntiwagurisha umuneke w'inyamunyu. Abanyakigali nabo ndabakunda, nta nubwo bazi yuko na kayinja ribwa ku bishyimbo. Kayinja ni bya bindi bitaga kivuvu, bya bitoki byaga bimeze nk'ibisizi ifu y'umweru. Hari igihe abantu bashonje bakabirya, hari igihe abantu bashonje bakarya n'inguri z'insina n'iz'amateke. Ariko uyu munsi nyine aravuga ati uyu munsi aravuga ati njyewe kuba umuntu yakwiyahura niba ari ubugoryi, niba ari ubwenge buke, sinzi uburyo babyita nyine. Donc commentaire ariko wagenda ukanazibona ukareba ukuntu abantu baba barimo kuvuga bamuvugiraho neza. Uriya muntu nta bwenge aba agifite, ntabwo abakiriwe, areba umusozi w'ibibazo bimuri imbere ugahita umubana muremure akawucukura akawinjiramo. Uriya ni nkawe yakacukuye umusozi w'ibibazo afite ngo awinjiremo. Ntabwo rero nubwo bwose njyewe mu bintu ushobora gukora kwiyahura bitarimo, bitewe n'uburyo numva ubuzima cyangwa se n'uburyo mbusobanukiwe, n'uburyo mbukunda, n'uburyo numva inshingano ari nyinshi ku buryo kuzireka, n'uburyo njyewe nzi neza ko ubuzima mu by'ukuri butarangirira kuri kwa kundi umwuka uhumeka uba ugushizemo, ntabwo ari ubuzima burangirira. Na Bibiliya bivuga, buriya Bibiliya abantu bazi ko ngo ivuga ko ngo abapfuye basinziriye. Ayo ni amagambo ya Salomo, ariko amagambo ya Yesu mwenyewe noneho sibyo? Mu mugani yaciye muri Luka 16 ugenda uhasome, yivugiye ibitubaho nyuma yo gupfa. Ntukazikure mu buzima rero rwose sibyo? Nta nubwo ari nicyo cyonyine, nyuma yo gupfa hari byinshi bivugwa, Yesu na Mose baramubonekeye. Wenda nuko hari twaba tugiye mu ntumwa cyane bagahita bavuga bati impamvu zo zagaragaye nuko zari zarajyanywe mu ijuru, ariko ntabwo iyo dupfuye biba birangiye. Iyo dupfuye tuba twimutse, tuba tugiye mu bundi buzima. N'ikimenyimenyi abasobanukiwe icyo kintu ko dupfa ku mubiri ariko roho igakomeza ikabaho, bajya babasha gukemura ibibazo bikomeye cyane, kubera kudatinya urupfu. Bajya babasha gukemura ibibazo bikomeye cyane kubera kudatinya urupfu, bagahangana narwo bakarubwira noneho ngaho ntwara wishime. Ngaho ntwara wishime maze unezerwe, uvuga uti ndishimishije kuko amaraso y'uno muntu nyamennye nayo. Niko bajya bavuga. Niyo mpamvu nababwiye ngo ndabacira umugani w'umuntu witwa Sadhguru yaciye umugani mwiza cyane wafasha abantu kugaruka mu nzira uko waba umeze kose. Ni umugani w'umuntu ngo witwaga Angulimala. Wanajya no kuri page ye nako kuri YouTube ye. Sadhguru ni umwe mu barimu nkurikirana cyane, abo bita masters muri yoga, muri development personnel, mu bintu bijyanye no kwimenya, gusobanukirwa abo turi bo, kumenya uko watwara ubuzima, kumenya ukuntu wabwitaho. Ni umwe mu barimu nkurikirana, hashize nk'imyaka nk'itatu mukurikirana ku biganiro agenda atanga. Mbere ya corona bwo yajyaga bitanga muri salle irimo abantu benshi, ukabona ko biri anime, ariko avec corona ubona ubu bisigaye bitakishamaje cyane, ariko n'ubundi inyigisho ntabwo abura kuzitanga. Ntabwo dukwiriye kwiheba ngo dutekereze cyane kuri aba bantu biyahura, dute tuvuga tuti nta cyakorwa.
icyo ni kimwe. Icya kabiri, haruvuga ati rega ati nukubera yuko hasigayeho social media nirimo gutuma bimenyekana cyane ata n'ubundi nta gihe abantu batiyahuye. Izo ni commentaires z'abantu. Naho harimo n'ukuri naho, kuko mu by'ukuri dusigaye tumenya amakuru mu buryo bukomeye, nta nubwo icyo kintu nagihakana, kuko uyu munsi ni nabwo namenye ko hari undi mugabo nawe ngo umugore yakubitiye inyundo hariya mu isoko, bamutwikira ibitenge bafunga iduka. Ofete tubona ibintu bijyanye no kwicana, ubwicanyi mu miryango, ubwicanyi mu bavandimwe, umugore n'umugabo bakarwana bakicana, abana bakica ababyeyi babo, ababyeyi bakica abana, birimo biragenda bifata indi ntera. Turetse icyo ngicyo cyo kwiyahura, kuko nacyo ni ikintu gikabije cyane. Yes. Ubu rero ibi bintu tukabikumira mu gihe kizaza, kuko niba ari na byinshi kubera ko bimenyekana, nyine kubera iki bimenyekana kandi bikaba byinshi, ukumva nko mu byumweru bitarenze ukwezi abantu 5 bariyahuye, abantu 6 bariyahuye. Abo ni abavugwa, ndabibabwiza ukuri, abo ni abavugwa. Hari abatavugwa, hari nk'umwana wiyahuye ahantu nari ntuye Kimihurura, mbona nta n'umunyamakuru wa crossinze, usibye abantu bamwe bakanyamakuru cyo gihe kari kagitangira kitwa Telefix, niho bahacrossinze. Inkuru irangira Santrase nta n'umuntu uhageze, hashobora kuba harageze abantu bake bo ku murenge bakabireba, cyangwa se na Ribu biza kumenyekana ko ngo yari atwite. Ntangira gukurikirana mukuru wari usigaye nawe wari utwite. Ubu ngubu rero byabaye ngombwa ko nanahimuka, ariko iyo nkuru murabyibuka ko nayibabwiye. Nukuvuga ngo ni abantu babiri twahombye, nukuvuga ngo umwana n'uwari umutwite. We yari umwana, yari afite ngo 16, n'uwo yari atwite ariyahura, arimanika mu giti. Abanyerondo mu gitondo mu masanga ye nibo baje kubwira umubyeyi we ko byarangiye, ko bamusanze amanitse mu giti. Izo ni case. Uyu munsi hari izimenyekana nyinshi, ariko hari n'izindi zishobora kuba zitamenyekana, ntizivugwe, ntizinasakuze cyane yari nk'umuntu wenda udafite ukuntu yari yarubatse izina, cyangwa se udafite ukuntu yari afite imitungo. Ubwo nyine ngo abe ari umuntu wari usanzwe azwi agaragara. Rega buriya ntibazakubeshye. Hari umuntu upfa igikuba kigacika bikanumvikana, hari n'undi upfa bigafatwa nkaho nta n'ibitabaye. Mbese mu Kinyarwanda biravuga ngo nkaho nta cyapfuye. Hano rero njyewe ndavuga ngo reka ne kuba wa munyarwanda, wa mugani w'abanyarwanda bavuga ngo abanyarwanda ni abahanga mu guca imigani. Abanyarwanda baravuga umupfu wundi arya amazirantoki, ngo uramubwira ngo komerezaho. Bivuze iki bingiye? Ni ukuvuga ngo abantu baducecekesha, navuga ko ahubwo nibo babi, nibo bashaka kugira ngo mu Rwanda niba dufite ikibazo cy'abantu biyahura, bicecekwe, ntihagire uvuga, ntihagire ukopfara. Niba muratanga isura mbi y'igihugu, isura nziza y'igihugu ahubwo yaba nziza ari uko dushakishije mu mizi, apana kureba mu mashami. Mu mizi apana kureba mu mashami no mu bababi, ngo duhite tuvuga ngo abantu niba biyahurira, abantu bariyahura. Kumva uburyo umuntu abivuzeho, abantu bariyahura kuko barenzwe, abantu bariyahura ko yakari ibigoryi, abantu bariyahura kubera ko umuntu akababwira ati nyamara nziyahura, ngo ahubwo watinze, ngo utegereje iki. Hano ni ukuvuga ngo iyo uvuze ngo utegereje iki, ubaye nka mugani w'abanyarwanda uvuga ngo usanze umupfu wundi arya amazirantoki aramubwira ngo komerezaho. Ariko iyo uzi ko uwo mupfapfa ari uwawe nawe, ahubwo uravuga uti twakora iki kugira ngo iki kintu cye gukomeza. Kugira ngo iki kintu cye gukomeza. Mu by'ukuri rero nta mpamvu yo kugira ngo abantu bamagana ibibi aribo bagirira ubwoba ababacecekesha. Nta mpamvu pe, kandi bisubwa mbere bivuga. Nta mpamvu yo kugira ngo ari njye kugirira ubwoba. Wowe urashaka kuncecekesha kubera ko nshaka gutanga umuti w'ikibazo, cyangwa se kuganira kugira ngo nanjye ubwanjye
ni ividure ibirimo kugenda bindwanira mu mutima bigabanukemo, ariko ukaza ukambwira ngo umakato se bivuze iki? Umva, Angulimala narindi makubabwira ni umugabo ngo yari yarakuze arakurira ahantu mu mujyi, ariko akura ari imfubyi, akura ari umunyabibazo, abaturage baho baramutererana, abantu baho bamufata nabi, ntiyiga, akarya puberi, mujya mubabona abana batoragura inyuma, mujya mubabona, mbese akura nabi mu buryo bwose bushoboka. Byarangiye Angulimala abaye umwicanyi, umwicanyi ruharwa, ibyo bita tueur en série cyangwa serial killer. Umwicanyi kabuhariwe, aba serial killer. Amaze kuba serial killer ahita yiha n'umubare w'abantu azica, niba ngo ari 100 yiyemeza kuzabica, kandi ngo yicaga ahita agafata igikumwe cye akagitunga ku rudodo runini yari yarakoze, akacyambara mu ijosi nka koriye. Hanyuma rero hari umwigisha witwaga Gautama cyangwa se Gotama aravuga ati uwo muntu bimeze gutyo ngiye kuzajya kumusanga. Baramubwira bati yambaye urunigi ruriho ibikumwe 100 by'abagabo 100 amaze kwica. Urashaka kuba w'101 n'ukuntu tugukunda utwigisha inyigisho nziza? Arababwira ati ngewe ntabwo nabura kujya kumureba uwo mugabo. Ariko rero ukuntu yicaga byari ibi bisekwa nk'ibyiza, reka tubivuge, reka mbivuge gutya. Nuvuga ngo we yishimiraga kwica, hahandi yishimiraga kubona yishyuye inabi uwo muntu yamugiriye. Noneho ngo kubera ko uwo mujyi wari mutoya, buri rugo rwo muri uwo mudugudu rwari rwarabuze umuntu yishwe na Angulimala. Hanyuma kubera ko buri rugo rwabuze umuntu yishwe na Angulimala, abantu baramubonaga bakiruka imisozi bakayimaza amaguru bamuhunga, maze nawe agasigara seka yishimye ko bamuhunze. Angulimala rero rimwe ngo yicaye ku gitare nyine cy'ikibuye roche, agiye kubona umugabo uje amusanga. Avuga ati ni gute wowe uzunsanga abandi bampunga? Ndaramubwira ati nyine ndaje nje ngusanga. Uranzi se urankurikirana uje kunsanga? Uranzi bigeze bakumbwira ugeze wumva bamvugaga? Gautama aramubwira ati ndakuzi neza Angulimala wowe, ati ndakuzi neza. None se ntabwo ufite ubwoba ko nshaka kugira uw'101? Ndaramubwira ati bambwiye yuko iyo wishe umuntu wishima kandi ko ubiryo bikuryohera, ubwo niba wona ubugingo bwanjye cyangwa se ubuzima bwanjye bwakuryohera kubukura ku isi, nta kibazo bikore, kuko n'ubundi sinari kuzamara imyaka 100, umugani w'abana, n'ubundi sinari kuzatura nk'umusozi. Hanyuma Angulimala aravuga ati uyu nguyu rero kumwica ntacyo byamfasha. Ubundi machaka ngo nica umuntu mbibone ko babaye, nawe mbibone ko babaye. Donc we nyine yashimishwaga no kubabaza iyo miryango. Byarangiye bakomeje kuganira, abantu b'abarimu nyine bari abarimu bitwa abayogi, baba ari abahanga cyane mu kwigisha, kandi noneho nyine urumva bararenze ikintu cyitwa gutinya urupfu. Ureke twebwe wumva ko bashobora kukwica ugaceceka. Arangije aramubwira ati rero ngewe ikintu ngusabye. Nyine bakomeje kuganira, agera haramwemeza ko burya yakwihana, ko yakongera akaba umwana mwiza mu muryango, ko yakongera agakora, ko nubwo bwose yakuze nabi agakura abantu baramutereranye, ko naramuka agaragaje yuko atagifite uwo mutima wo guhemukira abantu, ko bazamwakira bitewe nuko Gautama yari yarabigishije nabo baramaze kumenya ko nubwo bwose bahemukiye Angulimala bakamufata nabi, agakura nabi, agakura arya imyanda, agakura atabayeho neza, ariko ko burya bakagombye kuba baramufashe neza kugira ngo uyu munsi aba atari umuntu mukuru w'umwicanyi.
Angulimara agahinda karamwica aravuga ati none se koko atungu bashobora kumbabarira. Yambaye ibikumwe bingahe 100 ku runigi by'abantu amaze guhitana, yarashigaje 101. Hanyuma rero ubwo Gautama yaramujyanye amujyana mu mudugudu, abantu bakamubona bakiruka, ariko noneho babona aje mu yindi shusho. Yari afite uburyo agenda n'inkota, yari afite uburyo agendana ibikoresho byo kwica, yari afite uburyo azinga umunya. Hari ukuntu rero face yacu nayo iravuga, hari ukuntu urangaje corporel bihagije, umuntu aturuka hari ugahita uvuga uti karabaye, noneho inkuba zirakubise birarangiye, n'intaki z'amagara yanjye ndahasiga ubuzima. Bagiye kubona babona aje yiteye igishura cy'umweru. Gautama yari yaramaze amwigisha noneho wenda kuba yabanza guhindura isura y'inyuma kugira ngo abantu babashe kumwegera. Byarangiye rero wa muntu Angulimara nyine yihannye, agaha abantu baramuganiriza, counselinga, birumvikana, baramwiyegereza. Donc ibyo kuba tueranseri ikintu twakora dushaka kugikora kuri aba bantu baba batangiye kuba babi, kuko buriya erega ntibazakubeshye, buriya umuntu agerageza ajya kwimanika, wenda ashobora no kuba amaze no guhitana benshi. Why not? Kandi ntimuzajye mutekereza yuko kwica ari ugukuraho no mubiri uyu nguyu ukawukuraho burundu. Abo yarabanye nabo gute? Birashoboka ko yabanje kubahutaza mu buryo bushoboka, yarangiza akabona kugenda. Birashoboka, hari ibintu byinshi birashoboka ko abantu benshi yamaze kugenda bambura se, yagiye akora ibintu bibi, ageze aravuga ati ubuzima ndabuhaze, ahitamo kwikura mu mubiri. Ni ukuvuga ngo birashoboka cyane, birashoboka ko twafata umuntu nka Angulimara tukamwiyegereza, tukamuganiriza, tukamwereka ibyiza by'urukundo, tukamwereka ibyiza by'amahoro, tukamwereka ibyiza byo kuba mu muryango, tukanamusaba imbabazi. Reka Angulimara wakuze nabi, wabuze ubumwitaho ari umwana, akagenda akaba umugome, agatangira kuvuga ati nzajya nshyiraho igikumwe cya buri mugabo, nzangishyira ku runigi nyambare. Ashobora kwigishwa ntiyahure, sibyo? Se ibyo bintu turabyumvikana. Reka wenda nzoreze ku kantu kajyanye no gufasha abana, kuko niba tuvuga ngo dukeneye kubaka u Rwanda rwiza rw'ejo hazaza, abantu bakuru bien sûr ntabwo twabareka. Birumvikana ko wenda n'abadukuriye nabo bazashaka uburyo bazashyiraho structure ku buryo ibi bintu by'ubuzima bwo mu mutwe naje kureba nsanga ntabwo ari abaturage bonyine bakeneye kubyigishwa, n'abayobozi, n'abantu bakomeye, n'abangaba bafite ubushobozi, kuko ntabwo ushobora no gusobanurira ukuntu abantu bakira urugero systeme ya capitalisme ku buryo bayakira, ugasanga mu muryango umwe. Reka mvuge wenda ku gisekuru cya, ndavuga iriya zina se kugira ngo ntaza kuvuga izina ry'umuntu bakavugira ngo uwo muntu ndamuzi. Reka tuvuge igisekuru cy'umuntu witwa Ngumbayingwe n'urugero. Reka tuvuge ko Ngumbayingwe yabyaye abana 4, barimo wenda abakobwa 2 n'abahungu 2. Ubu ngubu yarisaziye Ngumbayingwe n'urugero, n'urugero. Ngumbayingwe yarashaje asiga abana 2 b'abakobwa na 2 b'abahungu. Ugasanga muri ba bana 4, 2 b'abakobwa na 2 b'abahungu, bose harimo uwo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe, uwo mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe, uwo mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe, n'uwo mu cyiciro cya 4. Bakahurira mu muryango bose, bagahurira ku mubyeyi umwe, bari mu byiciro 4 byose by'ubudehe. Uwo mu cyiciro cya 4 adashobora gufasha uwo mu cyiciro cya mbere bitewe n'ukuntu structure imeze. Niba se yaragize ibyago akavukana ubumuga, niba se wenda yaragiye mu ishuri amashuri akamunanira, yanagaruka mu rugo agasanga wenda tuvuga ukuntu nk'abantu bakuriye hano mu mujyi murabizi, isambu yabo umuhanda ugahita ucaho, undi mu kirakaza agahita hubaka etaje, undi akaza akahubaka etaje, bakisangamo hagati. Uzabasha gusohoka muri urwo rugo akajya mu kindi gihugu cyangwa akajya mu kindi gice agashakisha imibereho, ntabwo yishingiye wa undi yasize ku ivuko urimo kuhasufurira, ahubwo ashaka no kumubwira ati wahagumye uhashaka iki.
nuko nguko duteye, nuko nguko structure imeze. Donc systeme ntavuga ko ari mbi, sinzi niba navuga ko ari mbi cyangwa se niba ari iki, hari uburyo ikoze ku buryo n'ubundi niyo wa mugani hari abajya bivuga ngo niyo wafata iby'abakire batunze uyu munsi ukabiha abakene, n'ubundi nyuma y'imyaka runaka byaba byasubiye kwa babakire, bitewe n'ukuntu natwe ubwacu tudashaka hari no gukora no gushyiraho umwete no kumenya izo trike zose, no kumenya ukuntu umuntu agacana ukamenya ahantu ushobora kuvumburira umugina w'ubuhura. Yes. Hano rero abantu bakuru ndaba mbihoreye tuze kubana, abana batoya barimo kubyiruka. Abantu tubana kuri Facebook mwabonye aka video na sharinzeho k'umwana ushobora kuba afite imyaka hagati y'8 n'10 arimo kuboha. Hari ukuntu muri bya bihugu bya ruguru bafite ibintu bakora biri artisanal, biyubakira mu biti, noneho bakajya bashyiramo ubudodo ngira ngo bukoze muri cotton, sinzi ahantu ubudodo, sinzi uburyo, ni ababimenya kundusha babimbwira, ari byo nzi bita ngo rafia niba ariyo migwegwe. Donc bafite ukuntu ba processing ubudodo bwabo bwite, barangiza bakanakora tissage nuko ntago ari ukudoda. Tissage no gukora tisu nyine, bagakora ibitambaro nk'ibi ngibi, ariko bakabikora babyikoreye ku mashini zabo bikorera. Uwo mwana rero aba arimo kurwana nayo, asunikiramo ikintu cy'igiti, akongera akamanura ikindi, agasunikiramo, akongera akamanura ikindi, akongera agasunikiramo. N'aka video gafite nk'umunota wose umwana arimo gukora ibyo bintu. Nabwiye none se ibi bintu murabona ni byiza cyangwa se ni ya mirimo mibi ikoreshwa abana? Bamwe baravuga ngo ibi bintu ni byiza cyane, umwana yakagombye kwigishwa amashuri asanzwe, n'ibi ngibi akabyiga nibura ku rugero rungana. Urumva? Ndagushimira cyane wamaye icyo gitekerezo, niba nibuka neza n'uwitwa Theophile. Bon, noneho hakaza undi akavuga ati oya ibi bintu ni bibi, umwana biramwica, ibiki, ariko tujya twitegereza. Mujya mubona erego internet yaduhaye amakuru tutajyaga tubona mbere. Abana b'imyaka 7, 8, 6, 5 muri za China nibo birirwa bakora ziriya juwe, mwirirwa mugura amafaranga y'amamiliyoni, biriya bikinisho by'abana nibo babikora. Abana nibo babikora, baba bafite uburyo ayiga amashuri asanzwe, akagira n'ahantu agenda agaterekwa, akigishwa na biriya bintu bijyanye n'ubukorikori, abari muri technology, abajya muri computer, abagira gute. Donc bafite education itandukanye n'iyacu kure. Ntabwo umwana agenda ngo amara iminsi 5 buri mu gitondo abyutswa saa 11 kujya kwicara imbere y'umwarimu umubwira amagambo gusa. Pratique. Ikintu nabashije kuromarika kandi gishobora kuzatuma abantu bagitekerejeho neza cyagabanya ibi bintu by'ubukene mu miryango n'ubwiyahure, nuko iyo abana batangiye kwigishwa ibintu byo gukoresha amaboko hakiri kare, ibyo bintu birabafasha kurusha gutegereza karangiza tronkome, kurusha noneho urangije segonderi. Umva mwana byenga iminyagaro nkubwe ngo najye gufata crochet ngo cyangwa afata urushinge. Ubwo ibyo nibyo nyangerageza muri Ngara Creative Arts Network. Hamwe mba mvuga nti bya bindi nize muri kera kuko twebwe kera twarabyigaga, ukamenya gufuma agatambaro, ukamenya gukrocheta, byose ndabizi. Buriya umunsi nzayafata crochet gutya mbere ukuntu mbiba, ntabwo nabifinyora neza nk'umuntu ubikora buri munsi, ariko ari ugutunga urunigi rw'amasaro ndabizi, gukoresha crochet, kugira gute, kwiterera ibitambaro, ibipesu, kudoda n'intoki. Nshobora gukora patron ngadoda agakanzu k'umwana, n'ibintu nakora rwose ntagombye kujya gushakisha ahandi cyangwa se ntafite ibindi nkora, sibyo? Ibi ngibi byo kuvuga ngo umuntu agiye ngo kujya ufite nka jardin ukayitera inda warangiza ukajya kugura imboga, ntabwo ubundi bibaho. Rero tugerageze ikintu kijyanye no kwinjiza abana mu mirimo y'amaboko, mu bumenyi ngiro.
abantu bavuga ngo ntabwo umwana yabijyamo ari munsi y'imyaka 10, ndetse n'ibintu bimeze nk'aho ari ubushakashatsi nikoreye guhera natangiza iyi ICAN guhera nayitangiza guhera 2017 nahamagaraga abadamu nkabaganiriza nkababwira zana umwana w'imyaka 10 ngo reka umwana w'imyaka 10 ngo yakora iki ngo nta kintu, kandi umwana w'imyaka 10 niwe uba wumva neza, niwe ushobora kubwira ibintu ntabitindeho, donc nta bwibona bafite. Umwana w'imyaka 12 13 niwe ushobora kubwira uti mugende hariya mutoragura urusekabuye ni utungutu, mutoragura utubuye buri wese tungana gutya mutwuzuze hano, bakagenda bajyana utuntu dutoya bangana natwo mu kadobo, bakaba bashobora kugukorera bakaba bashobora kugukorera ikirunga cy'amabuye batoraguye cyangwa se umucanga cyangwa iki. Abana banjye najyaga bakoresha ubwo twabaga turimo kubaka, bankaba buri wese nkamuha akadobo kashizemo omo, buri wese akazana utubuye tungana n'ukuntangana, tukabikora nka mu isaha. Ariko abantu baba bashaka kumvikanisha yuko imirimo ikoreshwa abana mujye mwongera ngo imirimo miri ikoreshwa abana. Ntago abana babujijwe imirimo yose. Umurimo ubujijwe ku mwana nuko mwohereza kurinda umuceri, kurinda ikawa, ishuri akarireka. Nuko umureka akajya gutoragura inyumu, ishuri akarireka. Nuko umujyana muri za gasegereti ukamutesha ishuri akarireka. Ariko niyo umwana avuye ku ishuri ashobora kuza agafata ibikoresho bitandukanye akikorera n'ubwo bukorikori. Uzi kubona umwana wagize ingorane atarabashije kwiga garidene, kuko garidene zibaye itegeko muri no minsi, mbere ntabwo zari itegeko. Ugasanga arangije primaire atafata igipapuro ngo agikati, kabona nabyo ntabyazi, ntago azi gukatisha imakasi. Akantu kitwa gukatisha imakasi, akantu kitwa wasa kandi kantu koroshye nakahe. Urabona ukuntu kera twayaga dufata ibipapuro ukabikora mukanya ukabyazamo ikarito. Ntago ari abana benshi ubu babibwira ngo abikore. Babajyanye nyine muri ST, mate, English na France, indimi zose uko ari 3 nta na rumwe ashoboye kuvuga aho ngaho gusa. Ararangiza secondaire utamubaza ikintu mu Kinyarwanda ngo cyandike, utamubaza ikintu mu Cyongereza ngo cyandike, utamuha interuro muri icyo Kinyarwanda ngo ayihindure mu Cyongereza, akakureba gutya gusa. Ni ukuvuga ngo n'ubucucike n'iki, kandi ahubwo bakagombye kugabagabana bakajya no kuri ayo magaraje, bakajya no kuri ayo atelier de couture, yashaka akajya no kuri kioske aho bacuruza amata, akamenya ngo amata bayateka gute, bakayavuza gute, iyo agiye gupfa bigenda gute, bayakuramo fromage gute, bayakoramo yawurute gute. Ibyo byose aramutse abimenye yaba ari skills yazamufasha ubuzima bwe bwose. Ariko kubera ko matsi ibihugu ashaka kuducuruzamo, kubera ko ashaka kwiyita isi igomba kuva muri China, sibyo? Urayibona iyi ngiyi, kubera kwiyita isi igomba kuva muri China, kubera ko ngomba kurisha ikiyiko, ngomba kunywera icyayi mu itasi mu gitondo yakozwe n'umushinwa, saa sita nkarira ku isahani yakozwe n'umushinwa, ubwo narangiza nkiborosa uburoso bwakozwe n'umushinwa, nkakoresha Colgate cyangwa se n'ibindi byakozwe n'umuhinde ufite uruganda muri Kenya cyangwa se unarufite inangaha. Ndavuga kuri bano bagenda bashinga inganda hano bita abashoramara bakora amadentifrice. Ntabwo byemewe yuko utangira gushishikariza abantu kugenda bikorera uturimo. Sasa mukagaruka mukavuga muti ubushomeri bwabaye bwinshi, urubyiruko gutya na gutya, abantu barimo kwiyahura, bibeze biti. Umuti nta handi uri, mwishakira umuti w'ikibazo cy'ubwiyahuzi mu mababi no mu mashami no mu bushorishori bwayo aho cyakuriye. Mumanuke hasi mujye mu mizi, mumanuke hasi mujye mu mizi, mwumve ibibazo by'abanyarwanda. Iyo byo shami rya psychologie clinique rigarukeho, abantu baryizemo bashakwe bashyirwe hamwe, bakorerwa ubuvugizi, ubwo bumenyi be kujya ngo bagize ubumenyi, ngo ubumenyi ngo bize ngo ntabwo buri adapte ngo ku Rwanda. Ariko uranyumvira, hanyuma si yo miryango yindi yafashaga abemerewe gufasha abandi bimwe ubwo bufasha, bakoreshaga ubuhe bumenyi? Ntago ari ubumenyi bari barize muri izo kaminuza. Hako mwagiye muri ko ubugo
ibyo ngibyo nibyo mu kinyarwanda bavuga ngo indi ijya gucura indi icanira yihinduza, kandi tumaze kubibona. Indi ijya gucura indi icanira yihinduza. Ninjye ukwiye ibi, ninjye ukwiye ibi, uyu ni ukwiye ibi, uriya ntabikwiye. Ibyo bintu mubihagarike, mubireke buri muntu. Umuntu uhungabanya afashwe, umuntu ufite ikibazo afashwe, umuntu ufite ubukene afashwe, hatitawe ngo ni uyu nguyu cyangwa n'uriya. Ahasigaye ibyo ngibyo birakabije. Abana bacu mwabujije kwiga Igifaransa, ubu ntabwo abanyu bari kukivuga, ntabwo mwakigaruye kikaza kigasanga noneho ubu ngubu umwana wanjye ntabwo yabasha no kuvugisha umuntu mu Gifaransa, kandi abanyu bo barimo barakivuga. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ndimo ndavuga abanya abayobozi, ndatinya kubibabwira. Hari umwana wanyu se wize 9 years, hari umwana wanyu wize 12 years basic education, hanyuma umwana wanyu yize rya shuri ntavuze na rya rindi, Igifaransa arakimenya, arakididibuza. Ubu ari muri Canada, ari mu Bufaransa, arimo ariga muri Amerika. Ibibazo by'abanyarwanda murumva bizamenywa nande? Noneho rero ubu ngubu noneho igihe kigeze ahanganga umuntu yihararutswe ndetse ari kwiharara no guharamagara cyangwa se no kumva birambiranye, ngo ceceka se kubera iki? Nimbishaka nzaya nceceka, nimbishaka mvuge. Ubwo hasigaye igihe nikigera mukumva ko ntagikwiriye muzaterure mujugunye gujundi. Ubundi se ubundi nari kuzatura nk'umusozi kuri ino si. Ibi ngibi kugira ngo mbivuge gutyo nuko mu by'ukuri hari ibintu biba binteye umujinya bikantera, nkicara nka medita nkavuga ibintu ngihorere simbivuge, ngahumeka ngasubiza umwuka mu nda nkawugarura hanze, nkumva biranga bitewe n'ukuntu n'ubutumwa mfite, bitewe n'uwantumye kandi ati uraceceka iki? Ntabwo igihe cyawe cyo guceceka kiragera, sohoka ngaho uvuge. Ntabwo igihe cyawe cyo guceceka kiragera. Igihe cyane cyo guceceka nikigera nzaceceka, ariko ubu ntabwo muzancecekesha. Hasigaye ikintu cyitwa ubushinyaguzi mu kigabanya. Umuntu wese wumva ko bifite mu nshingano kandi akaba yumva ari ibintu yabasha kugira icyo akoraho, tubigendanemo neza, twicarana ahantu hamwe, tubwirane tuti bien ibi bintu urabona byagenda gute, ibi ngibi urabona byagenda gute. Ubundi hasigaye ikibazo tugishakira igisubizo. Abarundi ngo barabyicarira, twebwe tubihagurukira, sibyo se? Abarundi ngo barabyicarira, sibyo? Twebwe tubihagurukira. Ndabashimiye cyane mwese mwakurikiye kino kiganiro. Kora share, kora subscribe, kora like, muze tuganire, muze tugirane, dufate umwanya twinegure, tubwirane icyo twakora. Buri muntu asabwe igitekerezo, buri muntu natanga igitekerezo tucyubahe. Niwumva hari ibyo navuze bitagushimishije ntuhagurukane ngewe, ahubwo uvuga uti koko ibi bintu twabigenza gutya, ibyo bintu uvuze ndumva atari byo. Ariko nukuri cyane nongera kubwira abantu bitwa ko bize, abantu bize niye kuvuga ngo bitwa ko bize simva by'amashuri yanyu ndashwe murambabarire. Abantu bize bose, abantu bize kandi mufite inshingano runaka mu gihugu, mufite imyanya ahantu, mufite mwize, mufite ibintu muhagarariye, rwose ujye wihangana. Niwumva utabasha kumva impamvu umugwiza avuga, niwumva utabasha kumva impamvu uriya mugabo yimanitse hejuru yitaje akimanura agakubita agahanga hasi agapfa, niwumva utabasha kumva impamvu z'umuntu, ihangane we kumukina ku mubyimba. Nibura pe we kumukina ku mubyimba. Nanjye hari igihe najyaga mbyumva gutyo nkibaza ukuntu umuntu yiyahura, ariko iyo babikweretse gutya bakakwereka etape par etape uko bitangira sanga ahubwo ari Nyagasani wenyine waturokoye, ni Nyagasani wenyine wadukuye mu menyo y'urupfu rwo kwiyahura. Uhoraho wenyine, Imana ishobora byose, rurema, Nyagasani Nyirimyuka, niwe nsenga. Nubwo bwose mukunda kunshinja ngo sinemera, niwe nshima ko ari we wankuye mu nzara z'urupfu rwo kwiyahura. Niwe wenyine nshima. Tumwitiye akare, tukamwita rurema, tukamwita rugira, tukamwita ishobora byose.
Imana ihimbazwe kandi mwese bagirire neza, n'ukuri mwese bagirire neza. Abakunda ibyo mvuga ibakubira inshuro nyinshi cyane, abanga ibyo mvuga namwe ibakubira inshuro nyinshi cyane. Icyo uzajya ijye gukubira 7, icyo mpaye igukubire 7, nunyifuriza amahoro igukubire 7, nunyifuriza ineza igukubire 7, nunampuka igukubire 7. Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ivyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana yonyine niyo nkuru shenge, niyedohe ingofu zo kurwanya umwanzi. Imana yonyine niyo nkuru shenge, niyedohe ingofu zo kurwanya umwanzi. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka, nube turi Imana. Ngahihanagure amarira yawe, utangire usenge iyakuremye. Ngahihanagure amarira yawe, utangire usenge iyakuremye. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant, il est là toujours pour nous consoler. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant,